Umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika bose afite ubwiza bwe, nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe. Amahanga yose azateranirizwa imbere ye, abarobanure nk'uko mwungera arobanura intama mu ihene. Intama azazishyira iburyo bwe, nawe ihene azishyira ibumoso. Umwami azabwira abari iburyo bwe ati: "Nimuze mwebwe abo Data yahaye umugisha, muragwe ubwami bw'abatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Kuko nari nshonje mukamfungurira, nari mfite inyota mumpa icyo nywa, nari umushyitsi murancumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari mu nzu y'imbohe muza kundeba." Abakiranutsi bazamubaza bati: "Mwami, twakubonye ryari ushonje turagufungurira, cyangwa ufite inyota tuguha icyo unywa? Kandi twakubonye ryari uri umushyitsi turagucumbikira, cyangwa wambaye ubusa turakwambika?" Kandi twakubonye ryari uri umushyitsi turagucumbikira, cyangwa wambaye ubusa turakwambika? Kandi twakubonye ryari urwaye, cyangwa uri mu nzu y'imbohe tuza kugusura? Umwami azabasubiza ati: "Ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene Data baboroheje bari hanyuma y'abandi, ari jye mwabikoreye." Azabwira n'abari ibumoso ati: "Nimuveho ndi mwabivume mwe, mujye mu muriro w'iteka watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be. Kuko nari nshonje ntimumfungurire, nari mfite inyota ntimwampa icyo nywa, nari umushyitsi ntimwancumbikira, nari nambaye ubusa ntimwanyambika, nari umurwayi no mu nzu y'imbohe ntimwansura." Nabo bazamusubiza bati: "Mwami, twakubonye ryari ushonje, cyangwa ufite inyota, cyangwa uri umushyitsi, cyangwa wambaye ubusa, cyangwa urwaye, cyangwa uri mu nzu y'imbohe ntitwagukorera?" Azabasubiza ati: "Ndababwira ukuri yuko ubwo mutabikoreye umwe muri bene Data baboroheje bari hanyuma y'abandi, nanjye mutabinkoreye." Abo bazaca mu ihaniro ry'iteka, naho abakiranutsi bazajya mu bugingo buhoraho.